namubonye na moto yanjye nayibonye ndabona ari kurisha ibyatsi kabisa. Oya cyo nicyo kizakibashobora nanjye ndahageze nta kibazo. Ese ubu nta hantu ashobora kujya ko n'ubundi mbona to ajya ese ibyo nakoze ni wabibonye? Ubu naho yajya. Aho yajya rwose nanjye mbagezeho. Mbona gasani toka satani. Umva se kuri kwa mwana ari wowe umuzanye. Urani ndateka nawe aje ko. Umva uye naye mbibonye umumotari nabona ari muzima ariko mu kanya gato hashize akanya mbona umumotari abaye umusazi yigaragura hari mu byatsi ari umusazi mbese yasaze muri makeya. Papa gira hino nawe tuganireho gatoya. Umeze neza se? Wowe ubibonye gute? Ubibonye gute wowe? Yambonye rwose ari nkuko mwafata igisamba hano. Ubuvuzi gakondo ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera uyu muhanga guhanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi, aho bagukorera reflexology ariyo nkanguramyakura, detoxification ikura imyanda mu mubiri, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura umugongo n'amavunane. Si ibyo gusa kandi kuko arakuvura indwara zigiye zitandukanye: amibe, igifu, umwijima, diyabete, asima, sinezite, abagabo batabasha gutera akabariro, ndetse n'indwara zifata mu myanya y'ibanga y'abagore. Witinya kumugana kuko aragufasha rwose. Muganga ni umuhanga cyane mu kuvura amarozi, amahuherano, amategano ndetse na karande zo mu miryango. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara nimero ziri kuri ekara yawe. Ubuvuzi gakondo, isoko y'ubuzima.